murakabaho inshuti za iyi revolution think tank one people one revolution kabeho kanyarwanda ndasuhuza abanyarwanda bari mu Rwagasabo ngasuhuza n'abari mu Rwanda rwo hanze hirya no hino ku isi uko bisanzwe mbohereje urukundo mbohereje n'ubushyuhe from Belgium murakabaho nari nabasezeranije ubushize kuzabaganiriza ku byerekeye geopolitique ikorosi rya geopolitique isi irimo n'akarere kagiye kujyamo n'u Rwanda ariko ntabwo nabashe kubikora kuwa gatandatu kuko nababwiye n'uyu munsi ndibashe kubikora kubera impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere ni uko ibyo mbona bizaba mu karere no mu Rwanda ndabiteganya nyuma y'iki cyorezo. Iki cyorezo rero nkaba numvise ko kuko byaturutse mu Bwongereza yuko cyafashe indi ntera kuko ngo ya virusi yavutsemo indi sushe ngo ishobora kuba ndetse ari gashoza ntambara kurusha iriya. Ubwo rero twabanza tukareba iyo bigana. Ni ukuvuga ngo ikiganiro cya geopolitique ntabwo cyihutirwa cyane ariko ndizera noneho wenda ko mu weekend itaha nzagikora. Hagati aha rero iyi impamvu ya kabiri rero yatumye ntagikora kuko ubu mba ngikoze ni uko hari ikindi nshaka ibindi nshaka kubaganirizaho mbona byihutirwa cyane uyu munsi byerekeye nk'uko mwabibona kuri iriya titre nashyizeho uwayibona yabona ikaze cyane ariko ni titre nahisemo yo mbese nabyita guprovoka igamije kugira ngo mwumve uburemere bw'iyi message ngiye nifuza kubaha nako si message uburemere bw'iki gitekerezo nshaka gushyira ku meza ngo mu kiganireho hirya no hino abantu bakurikira iyi shene yanjye. Niba ngombwa muzanyohereza ibitekerezo byanyu niyo byaba ari ihane ry'igihekane nta kibazo muzabaderanje ntangiye kumenyera uretse ko atari ryo ntabwo nifuza amahane ariko ntabwo nahagurukijwe no gukora ibiganiro mbese bishimishije igihe cyose kuko ntabwo ariyo perspective y'ishene. Iyi shene perspective yayo ni ugukora ibiganiro bikangura ubukangurambaga bwa revolution. Hari igihe rero bene ibyo biganiro biba bishobora kunyeganyeza imyemerere isanzwe iri aho iryamye y'abantu benshi noneho wenda bikaba byateza amahane ariko ikiza cyabyo ni uko iyo birimo biteza amahane biba binateza debate biba biteza impaka. C'est bien. Uyu munsi rero twabyita ko ari nk'igice cya mbere cy'ibiganiro nzakora byinjira muri iriya titre nashyizeho kuko iriya titre umuntu wakwandika ibitabo byinshi kuri iriya subject ya titre ivuga ngo ikiremwa hutu ntabwo cyinjiye mu mateka. Uyu munsi rero nyirabayazana utumye nkora iki gice cya mbere cyabyo ni audio mwabonye iri gusirikira cyane kuri za rezo sosiyo ku mbuga nkoranyambaga yakozwe
n'umuntu witwa Ezron Mukiza uvuga ko aba muri Afurika y'Epfo, akaba atari ubwa mbere akora za audio zisa kuriya, asanzwe akora za audio zimeze gutyo kuri, niba ari urubuga rwitwa ngo King Mashira, urabyumva, akora za audio zijya gusa n'iyingiyi. Ndetse mu minsi yashize hari iyo yakoze, noneho bamara igihe baterana amagambo n'undi witwa Kayumba Rugema uba muri Norvège, nk'umututsi witwa Kayumba Rugema. Uyu rero bavuga ko ari umuhutu, akaba akunda gukora rero video mbese azwiho, mbese marque de fabrique, akora video zo gushyushya gahutu, urabyumva, zo gushyushya ngo abahutu ngo bagomba kuba agresifu, bagahangana n'abatutsi, mbese asobanura abahutu ubugome bw'abatutsi, ukuntu abatutsi bo bari agresifu, bafite mbese uko bo bahagaze neza, bazi kubyitwaramo. Ariko agakangurira abahutu avuga ati mwebwe mbese nka bya bindi bikindi yakoraga, bavuga ngo nanga ibihutu birangaye byasamye. Donc abakangurira ibintu bibiri, donc kugira agresivité nk'iy'abatutsi, kubera ko avuga ati niho abasha kubarwanya. Noneho akanabakangurira kwiyunga ngo bakore ubumwe, nk'uko bivuga hano ndarigarukaho, ngo babe umuryango w'abahutu. Iyo audio rero yakoze uyu munsi, nk'izo zindi zose, igihe cyose iyo zikoze zigira buzz, donc zirarebwa cyane, abantu bazumva cyane ku buryo mbese barazipartaje cyane. Iyi nayo niko byagenze, nayibonye ahantu hose, nakoze na sondage, abantu bayibonye cyane. Nanjye ubwanjye hari abantu nayidisiribuye, ariko nshyiraho ka message gatoya ko explica, ariko nayidisiribuye batari benshi kwa. Reka mbasomere muri make ibyo yavuze uyu munsi, ariko bisa n'ibindi ahora avuga, noneho tubiganireho. Donc muri make ibyo yavuze ntabwo mbivuga byose. Aravuga ati ubwo yaheraga ku kibazo uwitwa Matabaro n'abari abasivimu kandi ko n'abapadiri bafitanye, barimo ngo bahanganye kuri za rezo sosiyo, ndumva icyo narakivuze ubushize, ariko murakizi. Matabaro uriya uyobora ikinyamakuru cya The Rwandan. Noneho uyu akavuga ati ni abahutu bahanganye hagati yabo, Matabaro ni umuhutu, padiri ni umuhutu, uriya Mukanyiko tusanga ni abahutu, ati bahanganye. Noneho akavuga ati tugomba kugabanya amacakubiri mu bahutu, niko avuga. Noneho akavuga ati yavuga ko uriya Matabaro ngo yadekonye, ariko kubera ko ari umuhutu ngo abagombye kumubungabunga. Akavuga ati umuhutu niyo yaba afite amafuti, niyo yaba agambanira abandi bahutu, ati mugomba kuruca mukarumira. Ati iyo niyo formule abayahudi n'abatutsi bo bakoresha, ati bo niko bakora. Ese ati umuyahudi cyangwa umututsi, ati niyo yakumva umuyahudi yadekonye cyangwa umututsi yumvise undi mututsi yadekonye, ati baruca akarumira, ati ngo mbese bakabikemurira hagati yabo muri kominote zabo. Noneho akavuga ati mugomba gukingira umuhutu, umubonye umuhutu wambaye ubusa mugomba gukingira umuhutu wambaye ubusa, ati kabone niyo yaba mbese umuhutu wadekonye n'icyo ashaka kuvuga, ati kabone niyo yaba ari intera hamwe, ati ni amaraso yanyu y'abahutu, ati mugomba nyine
kumukingira ikibaba. Noneho aravuga ati agatamubwira ati hari nk'amakonori aba mu Bahutu, ati amakosa cyane akomeye aba mu Bahutu atataba mu Batutsi cyangwa mu Bayahudi. Akaba ati nk'uko kubona nk'umuntu uvuga ngo aravangiye, ariko ngo aravanze avuga ku Mutu n'Umututsi, ati ibyo nibaho, ati ni ikosa rikomeye cyane, ati Umuyahudi atakora, ati cyangwa Umututsi atakora. Ati wabo mu Bayahudi n'Abatutsi, ati umwana n'uwase point barre, ati nta kindi, ntagomba kuvuga ngo aravangiye. Noneho akavuga ati Abatutsi ntimugomba kubatinya, akavuga ati nimureke, tugomba kubahungabanya nk'uko nabo biyemeje kuduhungabanya, tukabahungabanya aho bari hose. Noneho ndavuga muri iyo uyu munsi n'ibyo yavugaga. Noneho ndetse akavuga ati aba bagambanyi b'Abahutu, ubwo yatanga urugero kuri ba Bamporiki na ba Rucago bakora muri sisitemu y'Inkotanyi. Akavuga ati abagambanyi b'Abahutu, ati mubareke bajye muri sisitemu y'Inkotanyi bakoremo, ati ko amafaranga bakorera, ati benefit, inyungu zabyo, ati ziza mu muryango w'Abahutu. Nyine voilà, akavuga ibintu nk'ibyo. Yes, noneho rero akavuga ati ikitubesheje aha ni icyo bita Hutu emancipation, donc kwikukira kw'Abahutu. Noneho ati nicyo tugomba guharanira. Niravuga ati icyatumye tugera aha ngaha twebwe Abahutu, ati ni Hutu emancipation nyine itarabaye, ture igomba kuba. Noneho akarangira bati nk'ubu wabaha ubutegetsi, ati ngenzi ko mutanabishobora, tubabaha ubutegetsi nk'ubu Kagame avuye hariya mu Rugwiro niko yavugaga, ati bagashyiramo mwene Sebahinzi, niyo terime akoresha, ati ntabwo mbese, ati Abahutu nta nubwo mwabushobora, ati kubera ko muba mudashoboye kwiyungura muri hanze, ati mwagera mu gihugu se mubaha ubutegetsi, ati mukabishobora. Nyine akanagaruka kuri biriya bya Kiganduga, ati Kiganduga ibyo bigomba kuvaho, ati mugomba kureba bariya Abahutu bo mu Bakiga bakoze coup d'etat, ngo ukuntu batangiye démarche yo kwiyunga n'abanyapolitike by'igitaramo biciye, ati namwe mugakurikira iyo nzira etc. niko avuga. Muri ibi rero uyu muntu rero witwa Mukiza Ezron, kubera ko atari ubwa mbere, amaze iminsi ashyushya ibi bya Gahutu cyane, yashize nk'imyaka, avuga ko aba muri South Africa. Njyewe nagiye maze iminsi namukozeho akantu ko kumenya uwo ari we, ko numva ari ibintu shocking urabyumva. Noneho nza kumenya ko ari umuntu afite w'Umututsi wahinduje ubwoko, ko iyo fenomene y'Abatutsi bahinduje ubwoko akaba ndumva narayivuzeho kenshi kandi irazwi. Nyine ni ibintu byabayeho cyane guhera muri za 55 kuzamura, nyine igihe abazungu bakojitaga revolution y'Abahutu, nkuko nigeze nabyanditse muri article mperutse kwandika mu Gifaransa, nise article nayise irihera, muzayibona kuri Echo d'Afrique, nayise Padre Nahimana le nouveau héros Mushi de Bahutu Rwanda, muzayibona kuri Echo d'Afrique. Muri iyo article iri hano,
ntabwo ari amapaje menshi, ni amapaje atatu ngira ngo, ni amapaje ane ariko ni atatu kwa ni atatu. Aho nyine muri article nasobanuraga ukuntu iriya fenomene ya revolution y'abahutu ukuntu byagenze, cyangwa ni mu yindi nanditse tuje kuri Padiri Nahimana, aho nasobanuraga ukuntu abazungu bahinduye bapushije abatutsi benshi b'icyo gihe decadre tutsi guhindura ubwoko bakaba abahutu, bafashe mbese abakadre tutsi bari progressiste babonaga nabo bashaka impinduka yuko ingoma ya Karinga yakwirevolutionaho gake, noneho bapusa guhindura ubwoko kugira ngo bigire abahutu etc. Ndumva abivuze, wenda ndaza no kwigaruka cyangwa nzabigaruka. Uyu rero naje kumenya uyu Hezironi Mukiza ko nawe ari umuntu w'umuhutu nyine, ababyeyi barahinduje ubwoko etc. Noneho nza gukora prospective, nza gusanga n'ibintu nibajeho cyane. Akenshi disikuru yo gushyushya gahutu cyane, ndaza kubereka, usanga ukurikire muri ayo mateka guhera muri revolution muri 1959 uko byazamutse. Akenshi bariya abatutsi bahinduje ubwoko cyangwa se abahutsi nabo, abahutsi ni ukuvuga bariya abantu bavanze abahutu n'abatutsi, aribo bashyushya cyane, abazwi cyane bashyushye ibyo disikuru ya gahutu, usanga ari abo ngabo. Ntabwo ukunze gusangamo abahutu, nabo mbona. Noneho ibyo rero kubera ko ari fenomenal, ko ari ibintu biba cyane, mpere kuri uyu nguyu nagira ngo tubisesengure tubiganireho. Wenda nubwo mbivuze asho, mbivuze nyine bigishyushye kubera ko ikiganiro gikoze audio yasohotse uyu munsi, niba ngombwa ndavuga les grandes lignes mu mirongo migari, ariko nzabigarukeho niba ngombwa namaze gukora recul cyangwa namwe mwampaye za feedback, d'accord? Ariko nabonaga ko ngomba kubivuga uyu munsi kuko ni ikibazo gikomeye muri societe nyarwanda. Alors ndagira ngo turebe hano. D'abord ndagira ngo mbaye data, les données zerekana ko ibyo bintu ari phénoménal. Izo mfite none, aha n'izindi namwe muzazishaka, nanjye wenda nzongeraho n'izindi utaha. Ibi donc data mfite, ibimenyetso mfite byerekana ko ibyo bintu biriho ko ari phénoménal, yuko abashyushya gahutu cyane aba ari abatutsi cyangwa abahutsi cyane. Icyo ni kimwe. Très rapidement ndabikora. Noneho nindangiza turebere hamwe igituma bano batutsi n'abahutsi proche y'abatutsi cyane bashyushya babikora ibyo bintu byo gushyushya gahutu. Kuki babikora? D'accord? Noneho turebere hamwe, ese kuba babikora bigira ngaruka ki? Voilà, tubirebere hamwe. Muri izo ngaruka tunarebera hamwe niba koko nk'uyu nguyu par exemple, kuko n'abandi nuko bavuga cyane nk'abikindi muzika bavuga ngo ibihutu nyine ngo bagomba kwiyunga tusa, niba koko ubwo bwiyunge bw'abahutu kugira ngo bakore umuryango ese birashoboka? Voilà, kwa nicyo ngira ngo tuganireho très rapidement. Ikiganiro wenda kiba kirekire gato, muzagicamo kabiri mukirebe mu inshuro nyinshi. Reka rero mbanze turebe les données.
les data nk'uko nazishakishije kuko iyi phénomène nayo observation kureba guhera muri za 59 nizo nk'uko nababwiye nyine bapushe umwe mu bahutu ni benshi baba parmehutu bari bahinduje ubwoko nzanabigarukaho umwe mu bahutu uzwi cyane mu baparmehutu uzwi cyane washyushyaga ibya gahutu n'ubajya bacishaho za discours mu iyo bashaka kuvuga ngo ingoma ya parmehutu ngo yari gahutu ngo barabajenosideri n'iki nizo ni discours ze bacishaho witwaga Makuza Anastase uyu akaba yari umututsi wahinduje ubwoko urabyumva yari umututsi ndetse utoroshye ndumva narigeze no kumuvuga yuko ndetse mfite na témoignage uretse ko mbizi cyane ko yari umututsi kuva kera ndabizi ko mfite témoignage nabonye mu minsi yashize y'umuntu Kigeli yigeze kubyibwira bati Makuza yari umututsi wo mu miryango yacu iri hejuru ko Makuza yarongoye umukobwa uvuka iyo nyine kimwe na Kayibanda nawe yari yarongoye umukobwa wo mu Rukari hafi aho kwa Barudahigwa tusakwa urabyumva akaba rero yari umututsi Makuza mu bantu ba mbere yari umuntu w'umututsi w'intyoza mbese twavuga ko vraiment yari umwe mu nkiki zikomeye cyane niba atari yo nk'igihugu ndetse yamwikorezi uwo mu bakadere bakomeye b'intyoza baparmehutu Makuza yarari yashyushyaga rero gahutu cyane murabyumva dans le discours mushobora kujya kureba za discours ze nyuma tuza kubona cyane cyane rero byagaragaye muri iriya mpinduro y'amashyaka n'intambara y'inkotanyi muzi ko ariho abantu birekuye bakavuga cyane kubera ko amashyaka nyine yarafungutse ni ibintu incroyable interahamwe zashinzwe n'umututsi yitwaga Kajuga Robert murabyumva umututsi wari warahinduje ubwoko bw'umututsi wari gahini interahamwe muzi nyine amateka zifite ubu ngubu kuko nizo zizwi ku isi hose ko zakoze jenoside y'abatutsi donc gushyushya namwe zashyuhije bya gahutu n'iki byose kugeza ubwo zikoze jenoside y'abatutsi d'accord zikaba nyine harimo n'abatutsi bandi bashyushyaga cyane hari witwaga twarakoranye twarakoranaga muri banke yari umututsi w'ikibira wahinduje ubwoko witwaga Ephraim Nyezabera urabyumva niwe wari secrétaire général w'interahamwe ngira ngo muri imyanya yarafitemo hari umuhutsi nawe wari mu nzego nibagiye uko yitwa donc washyushyaga cyane umuhutu mfite ugaragara mu nterahamwe mu nzego zo hejuru n'uwitwaga n'umuhungu wa Mpamo witwaga George abandi bari abatutsi n'abahutsi bashyushya niba wabonaga intambwe uzibona nyine zigenda mu mujyi wa Kigali mu kamyoneti n'icyabo twabaga tuzi ko nanjye by'amashyaka nari birimo nari umukombozi mbese wabonaga ari nka groupe y'abatutsi bari aho ngabo urebye morphologie tout ça bon Sederi burya uriya muhutu w'Icyangugu we yari umuhutu wishwe witwaga Bucyana burya yari muzi ko yitwaga perezida ariko yari umuperezida w'agakingirizo umuntu washinze Sederi wayiyoboraga n'abandi bantu bamuturuni abandi batutsenjamo kutusa n'uwitwaga w'umugogwe uvuka hariya muri Mutura
witwaga Barayagwiza, akaba yari mukuru wa cyangwa murumuna uriya witwa Burasa, nawe w'umututsi nyine Mugogo yariya, bavuga ko yabaye muri bya bindi byo kwica byo kwica urubozo Kayibanda kwa barabyumva. Sederi donc uwashyushyaga cyane harazwi twamwitaga Kadawema, ngewe yari yavuze ko azanyica, twari duturanye ku Kimihurura. Uyu niwe wari watumye njya gushaka imbunda muri douane nyine, nari ntunze imbunda kugira ngo nazajya kurasa bizanga birajyo kundasa ko twari turanye, yarabinyemereye, yarabimbwiye ko azanyica. Barabyumva yuko ngo niha biturika azanyica, yateganyaga wenda ko indege zagusimbije. Niwe watumye njya gushaka kuko nari akonana iyo ni ubuhamya. Icyo gihe nari conseiller ministre w'imari ndi umuperezida, twari dufite cabinet ya perezida na ministre w'imari ya perezida muri guverinoma. Abajene batabyibuka, byari muri guverinoma y'inzibacyuho yashyizweho kugira ngo izakire inkotanyi muri leta, kuko accord d'arusha zimaze gusinya. Urabyumva, noneho guverinoma yarimo amashyaka menshi. Ubwo rero twebwe twari dufite ministere eshatu, harimo ministere y'imari. Noneho cabinet yatangwaga n'ishyaka, ministre n'abajyanama be babiri na directeur de cabinet. Ubwo rero njye natanzwe n'ishyaka ryanjye, ndi conseiller ministre. Noneho uyu mugabo uyu mututsi nyine w'Umugogo waranduje ubwoko witwa Barayagwiza, twari tumusanzemo nk'umukiga nyine, uziko wemerende afite iyo ministeri imbere yacu, ari directeur general. Noneho dufata icyemezo cyo kumwirukana ko yari umusederi, yateze iby'akavuyo bya sederi muri ministeri. Noneho rugenera abari njyashinga iyo dosiye ko nari conseiller politique, ndagenda mpindura. Baramutinyaka cyane, rugenera mutinya, n'abo bandi twari kumwe witwa Mbaguta umututsi wari muri conseil nawe na kimwe nanjye n'undi w'umunyakibuye, batinya uyu mukiga. Noneho barabinshinga ko nturuke ibyo marange ndi umukiga ngo ndi umutinyuke tusa, kandi koko kubera nanjye amaraso y'ubuje nari nkiri mutoya cyushye cyane muri PSD, nabona okay ngiye kubikora. Muri kendi ncunga nyine muri icyenda adahari, kuko nawe bafite abasederi bakora muri ministeri n'abantu bahoze muri MRND, ntabwo bari interahamwe ariko bari abantu bo muri MRND ko nabo bukamemo badefanda. Ncunga muri icyenda nyine kugira bidateza imidugararo, ndagenda mpindura serire y'ibiro bye. Kuwa mbere aje asanga nyine abura uko yinjira, noneho bamubwira bati ni wa mukonseye, ni kaga konseye k'akanyenzi ko muri PSD kagize. Aza mu biro byanjye arambwira ati, arabisinyira nyine, mbese ko kuri umuntu arahira akagira na gutya ati voilà, ati niwe nanjye. Arabyumva. Noneho bintera ubwoba ko twari duturanye, kandi icyo gihe hari ntamwe zasigaye zikora kamwe mu za violence n'abasederi tusa. Dukora inama ya cabinet, mvuga ukuntu yamenashije. Noneho nabamba gutaba bavuga ko bafite ubwoba, nabo bandi dufite ubwoba. Ministre afata icyemezo ngo kugira twiproteje, tushoboye kuba twakwirwanaho, yuko baduha imbunda muri douane. Ko burya muzi ko muri douane, muri ministeri y'imari nyine douane habamo imbunda z'abaduaniye za pistole. Ubwo bampaye yo pistole n'amasasu 36 nyine, voilà. Ibindi je passe les détails, ariko iyo mbunda nari nayifashe kubera Barayagwiza uyu nguyu yavuga ko azanyica. Twari duturanye ku Kimihurura neza, ku buryo nataga igihe cyose mfite ubwoba, nasohoye imbunda nyifashe mu ntoki nijoro, nkabanza nkiparika kure cyane imodoka yanjye, nkaza n'amaguru ngenda nisha mfashe imbunda mu ntoki ngo ndasanga wenda nteze ngo ndase, ko nabo bafite imbunda. Urabyumva nk'ibyo bintu. Uyu Barayagwiza icyo nashaka kuba nyine yari umututsi w'Umugogo, kuko ibintu namukoze investigation ndabimenye ibye umuryango we byose kwa. Kuko mu Rwanda murabizi ko kugira umenye ubwoko bw'umuntu ntabwo bigoye,
muzi ko turi iyi mikorokosime ya les élites burya turi bakeya abantu benshi niyo mutazira niyo ushatse kumumenya ntumara iminota 10 utaramenya ibyo byose mbo uyu ari umututsi sederi gushyushya gahutu mbo muri MDR muzi ko aje gucikamo ibice akavukamo kiswe Hutu power ubu basosiye nyine iyo bakivuze bacyasosiye nyine ramwe ko ngo byaje gukorana muri genocide tusa Hutu power yashinzwe ubwa mbere umuntu wa mbere wavuze ijambo Hutu power kuri stade regionale muri meeting ni umuntu w'umututsi witwa Karamira Frodoir washinze Hutu power urabyumva noneho mubo bayishyushyanyaga rero nyuma bashyushya hari umututsi witwaga Donat Murego wahinduje ubwoko wo muri Ruhengeri nawe no muri Ruhengeri ariko Frodoir Karamira yari umunyagitaramo urabyumva uyu Murego Donat yari umututsi nge mbizi kuva kera ko nabibwiye na data uyu yari inshuti ya data Murego Donat ukuntu yabaye inshuti ya data n'andi mateka wenda cyangwa nkunza hari ikiganiro ngiye kwivugamo ku buryo ndetse mfite muri umuntu wanjye witwa Murego Donat bitiriwe uyu rero Murego Donat yabaye inshuti ya data guhera muri za 67 n'umunani akora muri presidence yaje iwacu mu rugo bamwohereje muri mission Perezida Kayibanda yamwohereje muri mission bavuze ko ngo iwacu hahishe inyenzi none aza mu rugo iwacu iyo nyenzi bavuga ni igihewe ko yari ifite imyaka 5 kuko data yari yagiye kunshaka muri za kanzi impunzi muri Uganda muri yamvanye Karagwe muri Tanzania ko niho twaduke tuba noneho abantu b'iwacu barashyushya nyine ngo data yazanye inyenzi ngo ahishe birasakuza ko data ari umuparime Hutu bigera iyo ngiyo muri presidence bohereza ageze rero abonye nyine babyari kubeshya ahita amenya na data babishuti ngo voilà yaje konfiya data avuga ati ko ari umututsi nyine wahinduje ubwoko nejo bundi twagira mu Faustin koko mamuzi cyane bari mu kigero kimwe yivugiye kuri radio kuri televiziyo kwikondera yuko Murego yari umututsi ndetse avuga n'undi witwaga Ngurinzira nawe wa muri MDR ariho negosiereza ko Rudarusha muri MDR power ariko we adashyushya cyane yari umuntu calme nawe yavuze ko yari umututsi nge ntabwo nari mbizi kuko mani babivuze urabyumva umututsi wo nawe muri za Nord yongiye wahinduje ubwoko donc Hutu power abayishyushyaga cyane bayikombe babirimo donc bari abatutsi muri MRND toujours mune hamwe hari umututsi witwa Katumba niwe wayogoje Kigali nyine yarigize gahutu cyane interahamwe muri Biryogo Nyamirambo yose ariko ntamwe za nakora ahantu umujyi wa Kigali wose akaba ari we muntu ukomeye cyane bya gahutu ashyushya uyu Katumba yari umututsi w'umugogwe yigeze kubinyibwira ko yaje muri ministère des finances cyo gihe yaza kunsaba amafaranga nkayamuha nyine avuga ko nyine ngewe ntacyo bazantwara nubwo ndakanyezi tusa ati ngenza ujye guproteje ati ndagukunda ibintu bibyo nimwe nza kumaza rero se Katumba ara tumaze kuganira nyine muri bisere ariko mbona uri umututsi sha twakundanye nyine twisekera arambwira ati ndi umututsi yari isekeje ntabwo yambwiye ngo umututsi ariko yarasetse anyicira n'ijambo nyine nko kumbwira ati ndiwe kwa urabyumva muri MRND mu rwego rwo hejuru mu bayobozi bari bakomeye bayobora MRND harimo umututsi wahinduje ubwoko w'ikirira
witwa Leo Mugesera, mukuru wa niba ari mukuru wa murumuna wa Mpfizi Christophe bikibe b'abatutsi bazwi iyo ngiyo donc baje abantu b'iwabo hazi bati bari batutsi biwacu bari barahindura. Ndetse na uyu mwistorien ugezweho uvuga ko avugira inda y'ingoma ngo yitwa Nsanzabera, yiyita nyine ngo ni intiti ivugira ingoma, intiti ngo igira inama ingoma. Ejo bundi ikiganiro yakoze nyine avuga ati Leo Mugesera ni umututsi w'umugesera umuzirankende tusa. Uyu rero w'umugesera arazwi mu mateka ya jenoside, ari mu bantu iyo bavuga jenoside ntushobora kutamuvuga kuko niwe muntu wavuze disikuru yarutwitsi yo kuvuga ko abatutsi bakwiye kubashyira muri Nyabarongo ari imirambo bakabasubiza nyine aho baturuka muri Ethiopia, gushyushya nyine gahutu. Uyu Mugesera w'umututsi urabyumva. Noneho nko muri minsi nyine hari uyu muhungu navuze ari gushyushya, ariko hari n'abandi muzi bashyira bya gahutu. Hari umuntu ubusigaye atabikikora cyane, ntabwo akibikora nako yari karumye, yashyize ubwenge ku gihe ngira ngo simbizi cyangwa wenda azagaruka. Ariko n'ubundi mbere yo kuhagarika yari yarabiretse. Uwitwa Simeo afite televiziyo yitwa televiziyo yitwa Ijwi rya Rubanda. Uyu nawe ndoko harya yarakaze nyine muri za conference de presse akavuga ko jenoside y'abatutsi itabaye, ukabona ashyushya cyane ashyushya. Uyu nguyu ni umututsi urabyumva. Iyo ngiyo muri za Gisenyi sinibuka komini yari. Mubona nubwo rwose uyu mudamu ngenda mukunda kubera ko avuga kameme ibintu, mbese avuga ukuri ku murimo, ariko hari ukuntu agera kuri limite yo gushyushya gahutu. Witwa Mutega Chantal Mutega, ngira ngo birazwi ko ari umututsikazi, birazwi ko hari ukuntu mbese abantu batamurokadiyeho gatoya, kumurokadira no kuvuga ngo bati ikarume gato ashobora kudebora tukabona ashyuhije ibya gahutu. Ubona afite tendance yo kugana aho ngaho, urabyumva. Ubwo mvuze bake, ariko hari n'abandi. Ubwo namwe uriya Rucagu mbere yuko nyine ayoboka Inkotanyi, ubu aho yahokiye Inkotanyi mwinshi yagize nyine avuga ko ari umututsi, akisetsa nyine ngo se ngo urumva ndi iki, sugera ko ari umututsi. Kandi koko Rucagu ni umututsi nyine w'umugogwe, wari wiyongiyeho mu Ruhengeri bizabutaro hari. Ibyo mbizi cyane ko yabaye superfe wacu, yari inshuti ya data niwe yigiye ko ngata, ariko ubona Rucagu atari umututsi. Ibintu nk'ibyo kera superfe Rucagu yarigize akaga, yagize gahutu akubita abantu, avuga ko batari abahutu bihagije iwacu akatukubita kandi bitebwo. Muzi ko yageze no kwandika une tribune muri Kangura Rucagu yo kwibasira abatutsi cyane, avuga nyine ngo umututsi ngo ijisho ngo umuvurisha kari gukanura iyi article murayizi, ubasigaye bayishyiraho muri Kangura. Rucagu ni umututsi nyine washyushya gahutu muri MRND, ari utegeka MRND muri za Ruhengeri ngiyo bicika ashyushya gahutu. Urabyumva? Ubwo reka ndekeraho la liste, ariko mbore ko gahutu hanzakwa kameme ibyo hanza reka bivuge.
uyu mudamu witwa Sylvie Mukangiko niyo mugaruka ko nyine agezweho voilà ntabwo ari ukubera ko yantutse ko ibyo kunuka nk'uko nabivuze bijya byo gutukana muri politike ni umukino wa politike kwa navuze ko nzabigaruka ibyo gutukana ariko n'umukino njye mbifata nk'umukino wa politike kuba watukwa muri politike cyangwa kuba wanakubitwa cyangwa kuba wabonye ko no muri paroma ejo bundi muri Congo barwanye hari aho bigera bikarwana ariko ndumva c'est pas bien ariko politike harimo dimension y'urugamba urabyumva donc iyo bigiyemo ni kimwe nuko gutwara imodoka accident ntabwo ari nziza ariko iyo utwara imodoka uzi ko ushobora gukora accident mu gitondo iyo wakije imodoka uzi ko accident ça fait partie de la dynamique de la conduite automobile quoi urabyumva ni rero gutukana guhangana kujya ute ngewe maze imyaka kane mu 20 hafi 30 muri politique ntabwo ari ikibazo mfite ko yantutse nawe ahubwo nuko agezweho ni minisitiri w'umujyi kandi yagezweho afite audience kimwe na padiri impamvu tugomba guhurikaho ko aba ari un phénomène politique même socio-politique uyu mugore twa Sylvie Mukangiko ashushaga utu cyane ni naryo success afite kuko mubona ko atari umuntu kamwe wavuga ngo ni umunyabwenge nubwo bwose yanditse ahantu uyu munsi yanditse ko ngo Habyarimana atamurushaga ubwenge Habyarimana Juvenal kwa ariko ngira ngo muzi ubwenge bwe murabubona arabwerekana mu byo avuga byandika no kuri chaîne ye ubwenge bwe aho bugarukira ndumva bugaragara ntabwo success ye afite kuba afite za views abantu bamwemera za commentaire bamushima ndumva bidashingiye ku bwenge afite bishingiye ko ashyushya gahutu urumva hari abantu bakunda ibyo babahutu bakabimushimira n'abatutsi bakunda ko ibyo bishyuha byagahutu bakabishimira uyu rero dore ibyo nk'ubu muri misi uyu munsi ibyo yanditse cyangwa ejo avuga ko ngo Matabaro ngo ni umutu nyine ngo udekona ngo ababujije dosiye bari bafite ikomeye we na padiri niko avuga yiriya mukobwa witwa Diane ngo bari bagiye guhera ngo bakore politike yo kwerekana uburyo inkotanyi zisha abantu muri Congo uboshye iri ariyo case yonyine bafite ishobora kubafasha kwerekana uburyo inkotanyi zishe muri Congo yebwo ngo niyo bari babonye ya dosiye ya Diane ngo none umuti witwa Mataro ngo abyitumyemo ngo dosiye yarayihambye none akavuga ati ibyo yandikuye umukobwa uyu mudamu ati dosiye yarayihambye ati none ibihutu byose biramushyigikiye ati ibihutu bikanuka jewe na padiri ati jewe na padiri bikanuka none akavuga ati abahutu urabazi bareba bitarenze inda zabo niko yanditse hariya kuri Facebook voilà uyu ashyushya gahutu nyamara kandi njye namukoze muri minsi namukoze investigation nawe umuryango we ndamenya ise witwaga Mutabazi amateka n'iki n'abatutsi bahinduje ubwoko niyo ndebye morphologie mujye kureba n'ifoto ye rero ya joside ntabwo joside y'abahutukazi ubwo ejo bavuze ko abahutukazi batagira joside ntabwo morphologie y'abahutu n'iy'abatutsi ntabwo ari imwe umugore ufite ijosi rireshya kuriya ziriya ntuguze mubona n'iki byose n'ukuntu ameze burya nubwo mubona ngo afite amazuru asa nabwo atari ko ni umututsikazi bigaragara urabyumva kuko ubu ufite morphologie imeze kuriya ijosi tusa ntabwo ari umutukazi
soit ari umututsikazi cyangwa ari umuntu w'umutsikazi ariko namukoze investigation yise twamutabazi yari umututsi bahinduje uko ariko dore arashyushya agahutu hano arashyushya uyu mupadiri hari article nanditse jitoma nahoze mvuga hari haruguru nanditse mu minsi yashize mwandikaho nyine ngo ni le nouveau héros des Bahutu rwandais none uvuga ngo intwari inshya igezweho y'abahutu kuko nakoze sondage ndeba nyine ko ntago byumvikana nsanga kuba uriya mupadiri ashyikiwe cyane ariko simbitindaho nzana nimushatse nazabigarukaho simbidevelopa ariko nasanze ashyikiwe kubera iriya kashe y'ubupadiri ko burya ni ikintu kamwe mu gikomeye cyane by'amadini muri imaginaire collectif y'abantu umupadiri bisemboliza ubona ko banavuga iyo barajya banyandikira ngo urataka padiri ngo asizwe amavuta ngo uzabureba ngo asizwe amavuta n'Imana tusa nawe akunda kubivuga ibi rero ni ibintu bikomeye bimuhesha akantu ka credibility niyo yadekona nayo gira gutebaka mbese bakama benefice y'utu bakamubabarira bakamukunda cyane cyane igitsina gore ko nawe ejo bundi yarabyivugiye mu biganiro byavuga ati hari ikiganiro yavuze ati abagabo bagiye kunyica ko abagore ngo bashirize inkono baje kundeba ati njyewe tusa ariko abagore urwenya rutoya abagore nanjye nize muri ga seminaire nanjye ari mujye mushiriza muze kureba shene yanjye bo byari urwenya uyu mupadiri rero ikindi cya kabiri rero nyine uretse idini gituma afite iriya success ni nuko abahutu bamubonamo mbese kuko abandi bahutu bari hanze aha cyangwa babyita n'abaruko kose babahutse ariko bita abahutu tusa bo burya bataye credibility kubera impamvu nyinshi muzi uyu nguyu niwe muhutu usigaye abantu bavuga bati tumwe kurusha mbese ni nka Kayibanda mushya wakora bavuga ati wakora revolution yo guhirika Karinga namba 2 nyabyumva ako kantu kaba kari muri imaginaire collectif kubona gahari ariko nawe rero agakina kuri uwo mukino ubundi mbere ndetse kinaga gahutu cyane ariko ubu agenda nyine agera daire ngenda mushimira ariko njya mushimira muri minsi yuko ibingibi by'abasope n'abavantara clivage avuga byo kubahanganisha yagoroye discours we na ntagara ikiganiro uretse gukora avuga ati bumvise mbese message nabahaye ungi ndajya mbakoca kwa avuga ati twavugaga gatsiko kava mu bavantara ati niko tudusibura c'est bien batangiye gukora iyo ni intambwe ikomeye cyane bakoze muri discours c'est très important ariko ndajya mbabwire ko deja kuvuga umunyarwanda ukamwita umuvantara ubwabyo niba bivuga ugahita uceceka burya bari grave cyane kuko nuko biza ngo ni malaria utangira umwita umuvantara ukarangiza uba ati ni mu mushya muri Nyabarongo asubiye muri ya ntara yaturukaga gutusa ariko ubwo bateye intambwe ubwo bazatera n'indi yo kureka kwita abanyarwanda bavantara c'est grave iyo ari parenthèse uyu rero yajyaga ashyushya gahutu cyane muri za discours mushobora kuzibona mbere none kamwe mu agenda muri minsi kuva urabona afite ambition présidentielle ko zigenda abyiyumvamo avuga ko abona ngo biri hafi agenda ashaka kuba rassembleur gutya gahoro none akajwa discours agahutu ariko voilà quoi ubu iyo ngize nyamara icyo nshaka kuvuga
gutya nyine kugira ngo kamwe bitarakaza ntagara abatutsi bandi yazanyemo ariko kameme akagarida iyo ligne ya gahutu mbese akaje kwipozisiona nka gahutu le fond mbese agakora ku buryo dans le kuko n'umuhanga cyane igumaho me uyu nawe ariko si umuhutu uyu ni umututsi nawe ndabizi nyina yari umututsikazi uvuka ndetse muri za famiye zikomeye za ziriya nyine izi ngizi zo zibwami tusa ntegereje ko azabihakanira imvuzi azajya ku isi nijoro abihakane noneho bijye muri record bijye mu mateka ko yahakanye ko nyina atari umututsikazi voilà ariko icyo nashaka kuvuga donc nawe sumutu donc urumva nk'umuhutsi ndetse urumva tusa ariko arashyushyaga ni umuntu wishaka kwipozisiona mbese nka gahutu nabyumva ingero ni nyinshi cyane ariko reka mbe mpagarariye aha ngaha noneho dusesengure point ikurikira kuki bano kuki bimeze gutyo kurumva kamwe kuba abantu bangana batyo ni benshi guhera muri za 150 kuko buriya muri kiriya gihe cya Kayibanda navuze Makuza ko niyoga ariko buriya n'abandi mwebwe wowe unkurikira urebe iwanyu abahutu bashyushyaga urebe imiryango yabo ushakishe niba utari wakoze attention urebe uri bubone abandi benshi kugira bimeze bityo en fait navuze ngo ndavuga kuki babikora et puis kuki babikora bigakunda kuba babikora byo ntibiri butinde hari impamvu ebyiri nge mbona impamvu ya mbere harimo groupe ebyiri muri abo batutsi n'abahutsi buryo batutsi n'ubwoko bashyushya gahutu groupe imwe nababikora de manière stratégique bakorera karinga kwa niko nabyita bashinzwe guteza akajagari gushyushya gahutu kugira ngo karinga donc bari abafundamentaliste b'abatutsi babone ikijustifia nabo politike yabo ya gatutsi ikomeye dure violente agressive mbese kugira bavuga bati ntimureba urumva kuko ibingibi by'abahutu ibingibi byo gushyushya gahutu iyo biriho disikuru za gahutu nk'izi nka bijya bya Mugesera mu macice mu Nyabarongo bigituza hutu power nibyo biha abambari ba karinga intutsi argument ebyiri icya mbere ni argument ku mahanga kuba observateur batari abanyarwanda kuvuga ngo mwirwa mushaka kutubwira ngo tugabanye umurego twere kuba gatutsi twere kuba aggressive niki mbese duhereza akaboko abahutu dukorane nabo tugabane ubutegetsi tugiye gute nabo tubareke mbese tubahe espace politique etc ati murabona ko menace ba representa urabyumva donc muri make donc comme rero karinga ifitiye intérêt yuko gahutu bashyushya gahutu kugira justifie donc ijustifie hanze cyo ni kimwe kuba conservateur hanze no bikanafasha karinga ibingibi byo gushaka tubifasha karinga ntutsi kuguma kumobilizinga kwambrigada abatutsi
kuko bababwira bati nimwumva urumva kandi kuko abatutsi iyo bumvishe iyi disikuru njye hari abatutsi tujya tuganira bakavuga ati si biriya bintu iyo mbyumvise ati ngende ndongera ati namba ntangiye kugira ati binsubiza inyuma nkumva mbaye gatutsi ati nkumva abatutsi abahutu dusa nkumva tugomba guhangana nabo donc urumva muri disikuru yo gushaka Hutu hari alliance objective y'aba fondamentaliste b'abahutu bano bashyushya dawe Abatutsi bigira Abahutu prepa n'abari Abatutsi b'abafondamentaliste byaranja bari Abatutsi b'abafondamentaliste comme bibaranja donc nkuko nari mbivuze justification vis-à-vis y'aba observateur hanze justification ya politique yabo dure politique yo gukasa Abahutu kugira ngo nyine iyi menace nyine bagume bayikumire noneho rero no kumobalazinga ingabo donc kumobalazinga la base y'Abatutsi birumvikana rero ko muri ari disikuru bafitiye inyungu birumvikana ko strategically bitatangaza karinganutsi igize abantu cyane cyane nk'abo bahinduje ubwoko hari n'Abahutu ikoresha donc yakoresha kugira ngo bashyushye urabyumva tuvuge nka buriya Kajuga ntabwo byantangaza nuko yapfanye nyine amabanga ye ntabwo byantangaza yuko yashobora kuba yari umuntu utanga raporo mu Nkotanyi kwa icyo gihe urabyumva bo haravugwa ntumva bivugwa yuko Inkotanyi hari abantu ngo abita abatekinisiye zari mfitiye mu nterahamwe ntabwo rero zari mfitiye abatekinisiye ni ukuvuga ngo hari volonté ziba zifite yo kujya gushyushya Gahutu à l'intérieur muri abo Bahutu kugira ngo nyine zaranje ziriya objectif navuze haruguru cyo ni kimwe donc hari abo babishyushya bari bagatumwe kwa c'est de bonne guerre noneho hari ababikora b'Abatutsi b'abaprogressiste batatumwe batabikorera kugira ngo batumva babikora kugira ngo bagusha Abahutu mu mutego najya mvuga haruguru yuko babandi nyine batumwe najya mbabwire ko meme Habyarimana Juvenal we yarabizi ko afite service de renseignement n'iki hari ijambo yakunda kuvuga ngo mwirinde kugwa mu mutego w'umwanzi abwira Abahutu bashyushyaga abasederi tusababwira ati mwirinde kugwa mu mutego w'umwanzi hagiye bivuga ati mwere kwicamwe kujya kuko byaranje nyine voilà noneho rero bariya rero ba progressiste hari Abatutsi bahinduje ubwoko bakajya muri revolution ya Gahutu kijya gihe etc noneho bakadopta disikuru iyi yo gushyushya Gahutu bazi ko bari kugira neza kubera ko bavuga bati bavuga bati Abahutu bazi ko aricyo cyakwemancipa Abahutu ko bavuga bati nk'uko uriya yabivuze mu bisako bavuga ngo ibyo dukeneye ngo ni Hutu emancipation donc bazi ko Abahutu ni bagombye kugira aggressivité nk'iy'Abatutsi bafite ndavuga Abatutsi bari abafondamentaliste nyine bagatutsi bakagomba kugira aggressivité nk'iyabo urumva yuko ari byo bizatuma babasha guhangana nabo bakoresha intwaro nk'izabo noneho bakumva
ngo ari nabyo byatuma bagira umuryango donc abahutu bubaka communauté mputu ifite solidaire mbese umuryango nk'uko uriya Hezron Mukiza abivuga bakaba babyumva bari de bonne foi babyumva rero donc barimo bameze gutyo aba bose rero ese aba bose ese bagera kuri objectif zabo aba ba mbere bashyushya nyine kugira ngo Gatutsi ibone justification ibone na instrument de mobilisation babigeraho kuko effectivement ubona abahutu benshi nyine barabyitabira niyo mpamvu nk'iyo audio yabaye distribué cyane uyu muhungu afite succès cyane ahubwo akoze YouTube yabona ama views yo kujya avuga ibi ngibi murabyumva murabona n'abantuza abangaba Mukanyiko Sylvie bafite succès cyane uyu mupadiri tusa uretse ko umupadiri nk'uko nabivuze ifo kamwe gushyira église ku murenge ntabwo succès ishingiye kubera byagaho tugusa ishingiye nuko ari n'umupadiri tusa kuko azi kudoza nk'uko nabyanditse dans un article nakoze mu gifaransa kuri we azi kudoza neza biriya by'ubupadiri n'ibya politiki akabidoza neza donc ugasanga idarapo rihagararanye n'agasitatu ka Bikira Mariya nuko uyu munsi agakora misa akambara kakantu ejo akaza ari agressive politiquement etc bikamburira abantu bikajyana donc icyo cy'ubupadiri kirakomeye nacyo ntabwo ari byagahutu gusa donc ariko murabona ko afite succès nyine nawe abo bose babashyushya muribuka nyine Simeo niyo yabaga ashyushya nyine ku ijwi rya rubanda agishyushya ibya gahutu nawe succès yagiraga cyane gutyo noneho na ba Mugesera rero nyine yavuga ya discours muribuka succès yagiraga CDR muribuka succès yari ifite interahamwe tusa rero babigeraho bigafasha inkotanyi nyine ariko izi ziri dure ndibuka ngiye kubana none ariko ikiganiro gitinda muzagice cyangwa bazagice mu bice bibiri ubuhamya kiriya gihe accord d'Arusha zimaze gusinywa twagiye PSD kubera ko nyine yari ishyaka riri muri opposition kandi riri progressiste rishyika accord d'Arusha cyane abayobozi bacu ba PSD icyo gihe boruganije yuko twakora kugira ngo tujye kuko inkotanyi zagomba kuzataha impunzi zigataha bavuga bati twari dukwiye gutangira gusabana nabo noneho basaba uruhushya perezida wa repubulika Habyarimana Juvenal icyo gihe muzi ko hari za bariyeri inkotanyi headquarter yabo yabaga ku Murindi bafite zone yabo voilà basaba uruhushya bararuhabwa yuko PSD yakoreza delegation ku Murindi iyoboye amakipe y'abakombozi ya volleyball na football tukajya gukina ku Murindi hakaba mbese umunsi mukuru urimo imikino tugahura n'ikipe y'inkotanyi ya foot n'ikipe y'inkotanyi ya volleyball mbese hanyuma natwe iyo delegation twagomba kohereza igahura n'abayobozi b'inkotanyi tusa ibyo byarabaye rero iyo delegation nayigiyemo ko nagiye nk'umuntu nijya ushinzwe urubyiruko muri biro politike ya FPP ya PSD mu rwego rw'igihugu nashinzwe n'abakombozi tusa noneho njyayo herekeje amakipe
ariko njyana n'abayobozi do niveau ba PSD vice perezida babiri hari Ngango Felicien witwaga Dr Gafaranga ngira ngo voilà twajyanye noneho turagenda imipira iraba etc noneho Paul Kagame yari yahaje ku murindi kubundi ntabwo yakundaga ngo kuba hari yabaga kenshi ngo ari Kampala kwa niko numvise icyo gihe yaje yabyubahirije kwa na Kanyarengwa Alex niho batwakiriye ku meza batwakiye ku meza ngo dusangire dine noneho hari jewe na Gafaranga na Ngango kuri ayo meza hari Alexis Kanyarengwe perezida Nkotanyi hari nuriya Paul Kagame icyo gihe ari yego ayobora ingabo zabo noneho hari n'undi wa gatatu wabona ubanza icyo gihe ngo yari nka secrétaire particulier wa Kagame witwaga Rwego irindi ndaryo yose ufite akajisho gapfuye ku musaba uvuye Uganda nawe uko nguko ko twari batandatu kwa kuri ameza afite akanegdote gacyo gasekeje nuko umuntu waduserivaga icyo gihe yazana ibiryo n'inzoga witwa Colonel Lizinde Theoneste yazana isana agakubita isaruti agashyisanaga agakubita isaruti agashyisanaga yewe yembo byo karagacemo ariko nyiri umuntu atanga ubumwe agomba kuba kutaga bwose umva humiliation kwimiria nyine Colonel Lizinde noneho aro cyo nari bivugiye rero ingiri byagahutunye mu bigano twagize ikintu cyantangaje baje kuvuga yaba nabo batutsi bavuze babiri ntabwo ari Kanyarengwa yavuzwe na Kagame na nuwo bavuze ngo ishyaka bakunda mu Rwanda ngo bemera bavuze ngo bemera bavuze ngo barikunda bavuze ngo ishyaka twemera burya ngo ni CDR urabyumva na boye vidama baravanga ngo rivugisha ukuri n'iki byose bo bavugaga ko niko ngo rivugisha ukuri kubera iki kubera ko CDR linya yaryo muzuko CDR ko yavuga iti intambara ni intambara ya Gahutu na Gatutsi ati tube clair Abahutu donc ati mbese ni intambara Gahutu na Gatutsi kwa niyo ntuzarinye yabo noneho rero abariya bakavuga ngo CDR niyo yavugishaga ukuri niko bavugaga ariko message sublime naje kubyumva nyuma mbitekerejeho afete naje kumva icyo bashaka kuvuga nyuma babaga bashaka kuvuga ibinavuze haruguru ni ukuvuga ngo iriya CDR niyo idufasha gukora politike yacu ya Gatutsi yo kubafrapa niyo idufasha kujustifia ibyo turimo murabyumva ubwo nyine na ubwo buhamya ntanze bunciye mu ijambo ariko voilà icyo nashaka kuvuga rero nyine justement babigeraho ibyo ngibyo noneho se bariya ababikora nkuko ubwo mvuze ko ababikora bari gatumwa babigeraho hanyuma se bano batutsi babashyushya Gahutu babikora batari gatumwa afe bo bafite bonne foi bumva bagira neza Abahutu kuko babasaba kumenya kurwana nyakurwana bakabasaba no kwiyunga ngo bakuru umuryango w'Abahutu ese bo babigeraho